Nejejwe n'uyu mwanya mpawe wo kugaragaza ibyishimo ntewe n'uyu munsi utagira ukusa Arkidiyosezi ya Kigali iragijwe irangajwe imbere n'umushumba wacu nyiricyubahiro kardinali yahuriye hamwe mu rugendo nyobokamana ku ngoro y'umubyeyi Bikira Mariya Kibeho kugira ngo tuyisingize kugira ngo dusingize Imana tuyirangamire tuyivugire imivugo ari nako tuyitakambira ngo itube hafi mu ntege nke zacu. Ni umwanya wo gushimira Imana Data yaduhanze ikaducungura muri Yesu Kristo igakomeza kugendana natwe muri uru rugendo rugana ijuru ku bwa Roho Mutagatifu. Yo yadushoboje gutegura uru rugendo mu maparuwasi yose agize Arkidiyosezi ya Kigali, uyu munsi ukaba washoboye kuba utamanzuye akanyamuneza. Muri paruwasi Ruhuha turayishimira urumuri twatambagije mu mpuzamiryango remezo n'imiryango remezo yose na w'iyubire y'imyaka 50 twagiye duhimbaza mu masantrali ukwarane n'inyarurembo ya gatanu tukazanakomeza ejo mu rwego rwa paruwasi yose. Tuboneyeho kubatumira mwese. Turashimira ku buryo bw'umwihariko nyiricyubahiro Antoine Kardinali Kambanda waduhaye urumuri rwari ruturutse muri paruwasi ya Ririma tariki ya mbere Nyakanga umwaka wa 2023 twakoze urugendo nyobokamana hano Kibeho ngo dutegure uru rugendo nyobokamana turimo uyu munsi. Byatubereye impamvu yo gukingurira ubuzima bwacu rumuri rumurikira mu mwijima w'imitima yacu. Byadufashije muri byinshi mu ikenurabushyo rya paruwasi, bimwe muri byo uhagarariye paruwasi agiye kubitubwira. Ndashimira kandi abakristu ba paruwasi ya Ruhuha bakiriya neza urwo rumuri umushumba wacu yabahaye, bakihatira kumurikirwa narwo biyemeza kubaho bayobowe n'iyi ntego. Urumuri rwanyu niruboneshereze rutyo abantu kugira ngo barebe ibyiza mukora bakurizeho gusingiza So uri mu ijuru. Bagaragaje n'ibyishimo n'ishyaka mu guhimbaza yubire no kwiyubakira paruwasi. Nyiricyubahiro Kardinali, ncukije iri jambo mbashimira uburyo mutuba hafi mukadufasha muri iyi nzira turimo tugana ijuru. Nagira ngo sabe uhagarariye abakristu ba paruwasi Ruhuha, visi perezida w'inama nkuru ya paruwasi, abagezeho muri make ibyishimo abakristu ba paruwasi ya Ruhuha batewe na yubire y'imyaka 50 ndetse n'urumuri mwabahaye.